Benshi cyane bapfuye amatangazo kuri radio ari gutambuka abandi rwose bari mu bitaro abandi bafite ibibazo bitandukanye ariko twebwe turi hano kandi turi amahoro masa mu mpera Imana icyubahiro amen nta magambo menshi yo nundi tugikomeza gahunda nagira ngo mu gihe nundi tugikomeje guhimbaza Imana mu buryo bw'ibihangano by'umwuka umuntu ufite uko ameze hano hari igiseke yaza kwigira imbere uko yifite amaturo y'umutima ukunze n'icya 10 twebwe ntidutandukanye biseke byose nubundi nibyo uwiteka dukomeza rero tuvuga ibihangano by'umwuka tubinezerwamo umwuka wera abana natwe muze kwigira hano imbere madam urakoze reka tuborohereze reka tuborohereze reka nze mbyikurikiranire reka mbikurikirane impa reka mbikurikirane reka mbikurikirane two kubagora muza hani imbere muza hani imbere rega burya mwakoze nubwitange mwakoze ubwitange kandi nange reka mbashimire pe reka mbashimire murabagaciro aha mu rusengero maze ko dufatanye umurimo w'Imana guhera kuwa mbere kugeza ku cyumweru tukongera tugafata undi wa mbere reka dushimire ba pasteli n'ukuri reka dushimire ba masava bashobye gukurikirana korali reka dushimire yewe mwese muri rusange reka mbashimire reka rero nkuko narimbivuze yo kubagora reka mbegere uragitura nguhesha n'umugisha ubwo impamvu mbikoze bwari uburyo bwo kugira ngo kwa kundi twasozaga ugasanga harabaje ngo mbahesha umugisha ugasanga harabaje ngo iteraniro rya kabiri rata noneho ndumva byaba byiza uragitura watura icya 10 ikinyubako ndetse n'ituro risanzwe byose niyo mpamvu twabikubiye hamwe kugira ngo ugitura ngo uhesha umugisha uture ngo uhesha umugisha
rero nkuko mama pasteur yarabivuze ntabwo ari uko ibiseke byabuze ngira ngo abadiakoni barabizi ibiseke birahari cy'icumi cy'inyubako icy'ubwitange ndetse n'icyituro risanzwe byose birahari ariko uyu munsi twahisemo kugira ngo kubera uwo murimo ndi bukore re buri wese wageze ahanga numvisha ijwi rimbwira ngo mbahesha umugisha amen haleluya amen senga ninjoro nasenze mbona hafi ya mwese mukeneye umugisha w'Imana kuri mbona mukeneye umugisha w'Imana pe ubwo rero tugiye kubikora abantu bakomeza basenga basenga abaririmba baririmba gake hanyuma ubundi dukora uwo murimo dukomerezeho ndajya ngenda ngera kuri buri wese ushimwe mana warakoze ushimwe mana warakoze ushimwe mana warakoze ushimwe mana Ushimwe mana warakoze ushimwe mana warakoze ushimwe mana oya nyagitare ntabwo zibazo warufite jo bundi kwa kuzi ntabwo zibazo imana buri hari kitakoze imana ivano uri amwana wa kwiseta koko oyongera igihumbu ngira rero narimfite oya oya imana yakugiriye neza ikorokorera umwana urabiza amasengesho twa ongera ho rwose nzayaza nzayaza niyo oya ariko nimugasoza kuri imana kadukomeza ariko kumva ko imana yakunganye ngaho wabye pasti reka nkubwire nawe murabizi ko dufatanye umurimo ibi bihumbi bibiri ntabwo ari byo wara ongeraho nagahumbi oyongeraho agahumbi oyongeraho oya twese ntidusange si umurimo mama niko rero murimo murabyirengagiza irakomeza irengagiza ibintu rwose kandi muzi ko hari icyo Imana yabakoreye ngaho nawe Imana iguha umugisha mata nawe koko ibyo ndimo kuvuga ntabwo byumva Imana niko Imana yakugaruye mu buzima uribuka koko uko ujya hari bimeze muri covid icyo cyorezo irakikurengeje ubushita n'uburwaye n'urwaje abana niko urabona ibyorezo byose byagutambutse nawe koko ugashyira aya mafaranga ntabwo wibuka ko ntabwo wibuka iki kintu ko twavuze duti uzagiturira ituro rwose rikomeye ntabwo byibuka ntuza amasengero ngahongeraho igihumbi ngiyongeraho wenda wongeraho nubwo wabyaba bitanu nacyo erega buriya uko utuye ni nako Imana ibona imbaraga amen Imana Imana iguha umugisha nibyo ndimo mbabwira buriya amahoko atanze ati umugisha kuruta yakira Imana iguha umugisha ukomeze uyu mujyo tubyitwaremo neza ako se wa mwana we uratura amafaranga na gutya uyu we ukeneye umugabo ubu ntukeneye umugabo ongeraho imana irabikora ongeraho imana irabikora ongeraho imana irabikora ongeraho imana ireka mwebwe nimwe mukuriye gutura ubuyobe ko
uyowe ku Imana ubu ngubu hari umugambi gufiteho kuba yaguha umugabo urakoze Imana iguha umugisha amen mwe babyeyi rero cyane kubera tuba twasenze tugasengera n'abana n'umuryango ntabwo rwose igihumbi koko atsiganye ubaye ushaba n'ubu mese ubaba nana bari ngaho na Imana iguha umugisha inyuma kagira inyuma oya ibintu ndabyikurikirana nitwa gufasha se kagira hari shira mu musore ase na koko umuntu umusore ungana na unakora urashyiramo igihumbi igihumbi urabona Imana yakeshimira mujye mumenya gutangira umurimo w'Imana mumenye uko muzazamuka mu murimo w'Imana mongeraho mongera koko Imana iguha umugisha na Imana iguha umugisha mongeraho wa mukobwa nawe ubu ibyo bavuga ntabwo byumva ariko ko ari mwe batoya mukwiriye gukomeza mukajya imbere y'Imana mugashimisha Imana nuko Imana niyongere guha umugisha nawe Imana iguha umugisha buriya mwebwe w'abashoferi rero munatwara imodoka mwebwe buriya munatwara imodoka rero muba mugendana n'impfu wowe se nirwa nkubwiriza namwe mamuru bishyize amangahera Desfo Imana yakugira neza ufite imodoka ibihumbi bine koko bine nta kibazo iryo ni ituro ndubona hari ubwo nayo twiyanditseho se utibazo ngaho Imana nawe iguha umugisha igihe ntacyo urabona harya wowe ntubonye akazi vuba shyiramo andi mafaranga erega buriya kari akazi ntahandi kavuye mu masengesho twasenze wangaruriyemo bibiri by'itikese bibiri by'itike fata igihumbi Imana iguha umugisha gira tugende dukomeze gira dukomeze gira dukomeze erega buriya gutanga guhima akose umuntu w'umusirimu nk'ako kumeze gutya ubu watanga igihumbi oya buriya niyo mpamvu navuze nti uyu munsi ndabahesha umugisha kandi uko utura ni ko umugisha wawe uri bubungana uko umugisha wawe urabungana pe niba ushaka umugisha uzakomaza igihe kirekire ukaba ushaka Imana ikugirira neza mu bihe byose irekura erega aya mafaranga ntabwo ari ayacu aya mafaranga yagugumiriza ubwo kushyiramo ngawufata uwo mugisha nawe uhwanye n'ibyo utazi yego dafi wowe urabizi ko n'umugabo wawe ari umudiyakoni buriya kandi nabyo ni ishema ujye wakanda no kuri momo nimero ntiyahinde shyira kuri momo nta kibazo icyo nari nibagiye kubabwira n'umuntu kuri momo karibu papa sava karibu icara hariya zigihe rwose karibu icara iruhande rw'umugore wawe ese kuba watinze hari ibyo nabanjemo ariko ntacyo urangamira bitatu nashaka gutura
Oye kwa sumu kabaraje ariko urugo rwo kwa papa sava ko kurumva mwatora ibihumbi bitatu n'imitungo mufite n'ukundi imana yabagiriye neza papa sava eh nani nibagiwe na imana iguha umugisha imana iguha umugisha urumva papa sava rero nibyo wenda wakererewe sanze tugeze mu murimo wo kwitanga wo gutura icyacumi ndetse inyubako impamvu twakoresheje igiseke kimwe nuko nari mfite gahunda yo guhesha abantu umugisha ubu ngubu ukutuye icyo ushyize muri iki giseke kirasa rwose kigahwana n'umugisha ukeneye rero nkawe urabizi ko Sava akunda kujya ku ishuri kandi ateze Urabizi neza ibya business yawe ari ya mu bucuruzi. Ntabwo ukwiriye rero kuba watora ibihumbi bitanu. Ongeraho ngo uheshe umugisha uhagije. Umugisha uzamara n'igihe. Umugisha uzamara n'iminsi. Utyo nawe Imana iguhe umugisha. Bitekeye. Pastor je umugisha nawe ushakaga ariko afite ikibazo ngiri nawe akagaze kansheranye kandi afite amakagaze ubonye guhe koko gaze ibyo byose nibyo uwiteka ariko erega umuntu ntabwo atunywa nibyo kurya gusa ahubwo urumva wogeze no mu gihe cyo kuba watura kubera ibibazo ufite ugatangira ukiyiriza ikindi ubuse urabona muri aba Kristo waburi cyuryo gute igihe wahesheje Imana umugisha uhagije waburi byurya gute Gaburiya uwa wazana na Margarita yakugaburira ntaru gutajyamo ngo kubwo umugisha ndi buguheshe yashire imana maze urebe ko inzara izakwira ntabwo uzicwa n'inzara pe uko ukutuye niwe umugisha utahana oya ariko se urumva ufite ibibazo bya gaze ufite ubwo ufite ibazo bya gaza ufite nibyo ngaho nsengera rero nza kuyoba uwiteka aguha umugisha ubwo rero nibyo nababwiraga waba hari icyo ashigaje utabitanze neza utagize icyo akora gihagije aracyafite amahirwe yo kuba namuhesha umugisha waba agize icyo asigaranye yazamura akaboko nkamwegera agashyira muri iki giseke cy'umugisha arakoze umudamu wa kirimbuzi sibyo nakubwiraga uwiteka akongera umugisha buriya uyu mugisha wa kabiri rero uyu mugisha ndimo mbahesha bwa kabiri nimugire ngo buriya ni umugisha udasanzwe bwira umutima wawe umva n'umutima wawe fata umugisha udasanzwe ntaragira hari imbere urakoze cyane imana iguhe umugisha fata umugisha wa kabiri imana ikongera umugisha nawe wa kabiri ubu sibyo nakubwira abantu ukeneye umugabo ubu imana iguhe umugisha ubona umugabo Igirahimu Imana iguhe umugisha n'urubyaro rwawe nta wundi wakesha umugisha wa kabiri papa sava nta mugisha wa uwiteka aguhe umugisha uwo aguhe umugisha wa gatatu n'uwa kane ntigira nyine uzi ko aho icyo akeneye ntihesha umugisha nababwiye ngo mugihe no kuri telefone yashyireho imigisha ine yawe urayifite nyine urayifite ushyize kuri telefone imana wowe iguha imigisha itanu nta wundi nimuhiganwe papa sava
muhiganwa wa gatandatu urahari umugisha wa gatandatu wa karindwi urahari wa munani uracyahari kugeza ku icumi tugeze ku wa gatanu nihagira umuntu utyo fata na nana kugereje ku mugisha wa kangahe wa kabiri hongere witatu itanu nta uragira kuri itandatu akiraho naya yibirayi byabana ngo imana ibo mu aha wari ugeze ku wa kangahe wa gatatu gira itandatu wowe kubera gufite nabana kuri telefone ashyize ibihumbi ijana ngiye ijana umugisha wa munani umusore haguruka bakurebe haguruka bakurebe mu muhamaye mu muhamaye mu muhamaye nta wundi aha nange nemeye fuso y'umucanga uzubaka itorero umucanga bibare mu mafaranga bibare mu mafaranga bibare mu mafaranga bibare mu mafaranga iby'imicanga urumva byagira ababimenya babazi n'iby'imicanga ikomeye umucanga ndagura ibihumbi magana abiri magana abiri yashyire kuri telefone yashyire kuri telefone umugisha ni wakangahe urujuje umuntu umwe wujuje mu rusengero uriya utanze umucanga oya ugize uwa gatandatu ntabwo wagiye utanga neza uwa gatandatu wowe ugize umugisha wa cumi yagezeho cyane yagezeho nawe ukatariho gature witwa Deni Deni yagezeho Deni yagezeho noneho rero dukomeze rero ubwo niba duhagarikiye aho mwese reka mvuge ngo Uwiteka zamura ikiganza cyawe uwitanze uko ashoboye kose bariya bantu bahesha umugisha wivuga byinshi babwire ngo Imana buri wese ku mugisha watahanye umubare wawo iwubakomereze buri wese umugisha watahanye ku mubare wawo Imana ihubakomereze reka rero nkomeze mbashimire nkuko twatangiye nga I'm going to go to the house. Hakoze nkawe nduvuga ngo tujye twubaha ahantu bari gusengera niba tuzi ko ahantu basengera habereye icyaha bari urahandi na kwe iyi ndushye muyizanye mu rusengero ngo imare mike wowe iyo ndushye amafaranga yandi muri fondation bereza amafaranga bereza ibyo byo bakana bimujyana hamahama bereza amafaranga atukura amafaranga yizanye mu rusengero nayo iki se nimudusobanurire yego amafaranga y'iki ese wumva kuzanya abantu ngo ndabaguriye ngize ute uragiye ute icyo utabikiriye kumva ariko ntabwo nabohereje ariko ntabwo nigeze mbabwira ngo banywe inzoga ariko wabahitiyemo ibyo banywe kuri kamera n'ubundi ntabwo nanyweye inzoga
Ngo barasangira. Sangira ngo biki? Iyo nzoga ngo iti. None se yazanye abantu badusangira? Naga ari menshi. Mana zanye abantu badusangira amafaranga abandi bakavaho. Tukikomereza ibyitore. Ariko se wa mukobwa we ntabwo nakubwiye ko papa Sava ari bugira uko agenza akanguriza nkaza bigakemuka. Je nguguriza iki? Wewe? Amafaranga yo gusangira abakobwa mukaba. Nyagukata ese amafaranga amafaranga yarahari mu rugo nuko nyine Margarita aho yarari nagiye kuri nkasanga yahavanye ndimba kwiyambe imbere y'iteraniro ibyanjye nawe byo mu rugo dufite aho turi ubike muri rege nawe niba kwishyuza amafaranga yabo niba takunyiza turabyikemurira gazaje sheve nokeje zabutege nokeje rero reka mbabwire nibi byanyu murabikemurira mu rugo reka natwe dukemura ibyacu mu maguru ubonye ni Afasha. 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 Afasha